Ya, ndabashuje nk'ibisanzwe, ni Gerard Nganzo kuri channel yacu nk'uko mumaze kubimenyera. Ni njye ubagezaho ibisigo. Nizere ko wowe utari wakora subscribe kabisa urimo ubikurikirana gatanu ku kandi. Aka kanya rero ngiye kubagezaho igisigo. Hari abantu basabye ngo nzabagezeho igisigo bita Mama Mwiza, igisigo twize mu wa kane primaire. Murawibuka umuvugo twize mu wa kane primaire? Murawibuka cyane? Murawibuka cyane abantu bize mu myaka yatambutse. Ntabwo turi bakuru cyane, ariko hari ibyo tuba twarabashije kumenya. Okay, n'abatindiye rero twagiye n'igisigo cyitwa Mama Mwiza nk'uko mwagisabye. Nizere ko utari wakora subscribe wakanze kuri subscribe kugira ngo tujye tujyana gatanu ku kandi, siko bimeze. Reka nizere ko comment zanyu ni ingenzi. Uyu wasabye ngo wazatubwiye uriya muvugo, niba koko warakurikiranye neza ibintu by'imivugo maze ukaba utubwira neza cyane gatanu ku kandi. Ariko aka kanya afashe umwanya kugira ngo mubagezeho. Ndakwinginze wowe utarakora subscribe, umwanya ni uyu nguyu kugira ngo tuzasoze umwaka tumeze neza. Ndimo ndabategurira n'ibindi byinshi cyane bijyanye n'umwaka mushya, Noheli, ibihe byose tuba turi kumwe gatanu ku kandi. Umwaka ugiye kurangira tutari twuzuza 1000. Urabona ko ni ibintu bitari sawa cyane, ariko nizere ko mugiye kubikurikirana tugahita twuzuza 1000 vuba aha ngaha, vuba na bwangu nk'uko mujya mubinyizeza. So rero reka dutangire n'igisigo cyitwa Mama Mwiza. Mama mwiza, mama ukunda, mama ukundwa, ukwiye gushimwa, shimirwa ibyiza, mubyeyi ubasumba. Impanuro wampaye n'impano wampaye bikwiye gushimwa. Ibere wampaye usekera kibyeyi usimbiza cyane byamaye urukundo. Narakuze ndatebuka, ubwo naha iryo shuri, kubara ndabitaha, gusoma biba ibyanjye, ubu ndabiba ubuhanga. Izo wampaye narazibonye, nakiriye byose, ngo uzampore iruhande, gahorana urugwiro. Ngira ngo mwacyumviye neza cyane. Hari n'ibindi byinshi cyane, byinshi cyane tuzagenda tubagezaho uko iminsi igenda yiyongera. Ariko ndababwiye ngo umwaka mushya ndetse na Noheli, ewana, tubafitiye byinshi cyane tugomba kubagezaho. Turimo turategura, ntabwo turyama, ntabwo twita ku kuba dutegura igisigo ntikirebwe cyane, kuko tuzi neza ko igihe kizagera mukabikunda kandi mukabireba, ndetse mukabibona no mu ishusho ryiza. Wowe ukunda imivugo, wowe ukunda ibisigo, sharinga kuri bagenzi bawe, bigende bibageraho gatanu ku kandi kugira ngo dukomeze kubana neza. Hari abantu bambwiye ngo kutivuze ewe. Okay, nk'uko bisanzwe, ndi Rubaduka niba ku muhungu wawe ng'ubugwari, umwambi utamukiye umwanzi, udatinya rushyushyu, utabarira mu bambere bakamwikanga ibinini tutaragera, bati muhunge inzovu byivanzemo. Ndi umusizi uhangana ubuhanga, nkarara amajoro mpanga, nkahura n'ingorane, nkaharanira guhangamura imitima y'abakunze kumwe imitoma n'uwinangiye, nkamugarura mu rukundo, ati nkumbuje uwanjye, reka mpamagare urwanjye ruze nkunde ngwize ituze. Ndi igiti kidahundura kitarahaza buri muhinzi, inganzo yanjye ituma buri muhinzi hirya atanu umuhiga akesa umuhigo yahiganye n'abahiga mu nganzo ngari ya Gerard Nganzo itaganzwe itewe n'iyobyurana rucaniye guterwa intambwe benshi bagana mu byishimo. Ndi umuheto ndangamirwa ku rugamba, ndi intore marirwa mu z'imbere ku rugamba, rudatetereza rudatererana, imarirwa kurusha nka abarutererana babisha, umwambi utamikiye umwanzi. Murakoze cyane, mukomeze mukore subscribe. Aho twifuza ni kure, ariko tuzagera kubera mwebwe. Murakoze cyane, mukomeze musharinga abandi. Ciao.